yafashe umugore n'umwana bagiye mu Bwongereza. Hano hari akana k'agahungu aho bagiye kuba mu Bwongereza, ariko kano kana disi gasa nkaho gafite utundi twana tubiri dusigaye two mu muryango w'inshuti. Utu twana tubiri ariko akana k'agahungu gasa nkaho gakunda mu Torore. Raji yahaye akabiza umwana bita ati ntego ko mana ya mbega kana gatwika Tina, dore ngo biramubabaza. Sasa bano bana babiri b'abakobwa kara k'agahungu gasa nk'agakunda Tina. Akana k'agakobwa kitwa Tina karavuze ati ibi ni ibice ubundi nyandikira nimba yarabaye diaspora yagiye mu Bwongereza. Reka kandi bita Puja kavukana na Tina karatangira kwandikira umuntu. Puja niwe wakomeje kujyandikira Raji, ariko Raji we yikundira ndayikundira kankire uko ari Tina wanditse. Bivuze ngo kano kana kandikira Raji kakandika mu izina rya Puja. Ndakina ukurikire nako mu izina rya Tina. Ni Puja wandikira Raji uri mu Bwongereza, ariko nyine akavuga ati umuvandimwe wanjye Tina uko umwana w'umuhungu uri mu Bwongereza zikari kwandikira umukobwa akunda witwa Tina, ariko usubiza ni murumuna wa Tina bita Puja. Raji yaragiye yandikirana n'umukobwa, umukobwa yanga kumwiyereka kuko azi ko yandika mu izina ry'umuvandimwe we. Umundi yanze kwitaba, aramubwira ati nuramukuje nzareba kuzamenya ngo ni Tina nundi. Uyu mukobwa witwa Puja wandikiranye na Raji imyaka yose igera muri 15, undi ari mu Bwongereza, yandikaga mbega mu izina ry'umuvandimwe we Tina. Avuga ati ni Tina muvugana, kumbe si Tina. Tina ntago yari yitaye kuri Raji, ntiyamwitezaga, ahubwo uyu nguyu niwe wandikiraga Raji. Ibaze Tina nta nubwo yibuka Raji, amaze imyaka 15 yaragiye. Uwandikiranaga nawe ni Puja, nta nubwo amwibuka. Yaragiye arakura Basireye Queen ku buryo kumubwira ngo uwo muhungu yagiye kuba hanze, arakubwira ati kure y'amaso ni kure yo. Burya ibi bintu byo kwijijisha bizamara igihe kingana iki byumweru 2. Sireye Queen sasa wa musore yari yaraciye amazi atajya mwandikira, yagiye kubona abonaje umugabo wawe ni bogari wanje. Umukobwa aribuka amagambo yandikiranye na Raji, none aranyibagiye kandi ari ngiye wamwandikiraga, ariko abaza kwiyerekana batamubonye kandi niwe wakoze akazi kose wandikira. Ikawe uyu mukobwa Sireye Queen nta nubwo azi igihugu uyu musore yabagamo. Ibaze harya bitkobwa wamwandikiraga arara ku mashini. Sireye Queen mu gihe yacu bifite ibitotsi yasinziriye, undi murumuna we nako mukure bita Puja arara yandika, asoma ibintu by'ibitabo yihugura, ngakurana ndyama ninze ngazinduka yandikira email, ariko basi bwarimwe. Kumbi icyo atazi uyu niwe wenyine wamwandikiye email, ahubwo Tina akunda ni utarigeze umwandikira. Gusa uyu mukobwa yandikaga mu izina rya Tina kugira ngo byibura ashimisha uyu musore. Nkakuri Arafati nyine mba nabuze umwanya wo gusubiza abafana, Arafati akabasubiza mu izina ryanjye kugira ngo abafana batazandakarira ngo mbarya sini wapi mba ndi bize mbakorera ibintu byiza. Maze kuburiya mukobwa tutarigeze tubonana, kiruta byose noneho Tina ni n'umukobwa mwiza. None ugasanga uyu wagiye umwandikira umukobwa aho duhuriye mvuye i Burayi, nimba atari ni mu Burayi, Bwongereza buri mu Burayi, nkaba mbona umusore ari gusoma igitabo cya love story, twa dutabo tw'urukundo. Wibuke uyu musore ari mu Bwongereza yandikiranaga na Puja akamubwira ati mbere yuko ndyama ndabanza ngasoma udutabo twa love story, twa dutabo tw'inkundo, ngo Romeo yaje gukunda Juliette, n'ibintu nk'ibyo nyine mbega bya bitabo nanga n'urugero. Noneho ariko ni nabyo none bari kumwe asa nk'uwahindutse. Sasa umusore ameze nk'aho bamuhinduriye, kumwe wandikirana n'umuntu mwagira guhuma ka karimbo yajyaga huma yagiye gusenga, ndetse kamwe Puja yajyaga amubwira ati nanjye ukarimbo iyo ngiye gusenga ndagahuma. Uyu mukobwa ntago iyo ndirimba yizi, ntago ari we bandikirana. Reba uyu mukobwa ko nawe huma ka karimbo bajyaga bandikirana bohererezanya ama audio kuri za voice note, uyu mukobwa bari kumwe ibyo bintu ntago abizi. Uwandikaga mu izina rye ni ibiryo nkunda, ariko wibuka uyu musore ari mu Bwongereza yajyaga yandika aziko ari kwandikira uyu mukobwa amubwira ati nkunda kurya ibira. Yari ameze nka Mary Jubizi, dore nuri yabandika ari kumbangamira. Sasa uyu musore yaje yahiye avuga ati umuntu twandikiranaga tugatwika bigeze hariya, niduhura tuzahita twica n'amagini. None ari kubona wagira ngo uyu mukobwa ntamwitayeho, mbega ntago baziranye, baza gukoreraho imyitozo ne baza gukoreraho repetition. Kano gakufe ni nkambi Tina ari bubiri biwe bimeze gute. Ibaze kubwira umukobwa ukunda iki gikombe bisa nkaho ari ikindi gikombe yatsinze. Umusore wibuka umuntu bandikiranaga yasengaga Imana isanzwe yari umukristo, kuriwe bandikiranaga ati ngiye muri eglise, none uyu nguyu yasenga ikigirwamana. Umukobwa mbega narumwe yarazi igihugu umusore yabagamo amwita Mr America, kuko umusore bandikira umukobwa ntiyamuherukaga nyine, aravuga ati nimba ataragiye muri Amerika buriya yagiye nyine bose, kuko tuzi ko bajya muri Amerika. Na nshuti ngarara muri Amerika, ariko nyine yisomera ibitabo n'umukobwa utuje utagira akavuyo. Kuronshinga ya website bisa nkaho uyu wababizi byose niwe bandikiranaga, ati ibyumweru 2 birashize ugiye kugenda mugiye kuronshinga. Uyu mukobwa uyu musore neza ibintu akunda byose ababizi, kuko bandikiranye imyaka 15 bateretana mu izina rya Tina. Bivuze ngo abamuzi neza, ibindirimba akunda, ibintu byose aziza. Ibaze iyo usubira mu Bwongereza ugasanga cyarabyibushye, yabyibushye ngo udateneza ruhande rumwe ufite Puja, rundi ufite Tina, undi wabafashe bombe.
mpamvu ibita puja iranzi neza kwibuka umuntu wamubwiye ati ujye ufunga amaso uzajya umbona iruhande rwawe uwabimubwiye ni puja. Sasa uyu musore ari kwicara nubwo adakunda puja amufata nk'inshuti ye, amagambo ya puja akaba ari yamuza mu mutwe. Ibaze ni keza ariko na agasireyi kamuzanye ibintu byinshi abona ntibanamenyeranye ni kamuzi, none ari kwicara agatekereza amagambo ya puja. Ni gutyo wibuka uyu mukobwa n'umukristo bajyaga buri gihe bandikirana, umukobwa yagiye gusenga n'umusore ati mvuye gusenga. Umukobwa dore ngarahuma yadirimba uyu musore bajyaga bahuma, bombi bajyaga bahuma, umukobwa kuyihuma umusore arikanga. Iyi ni indirimbo umusore yarazi ko yaraziranyeho na Tina, none yumvishe puja ari guhuma ya ndirimbo bajyaga bahuma avuga ati yongeze mu rusengero mpuma iyi ndirimbo. Kibuka Tina mubwira ati ibitabo bya love story ngiye bira yibutse mu cyumba cy'uyu mukobwa ko amanitsemo imisaraba igaragaza ko ari umukristo mu gihe puja we nako Tina mu cyumba cyamanitsemo iyi ndirimbo ayizi nigeze kuyihuma mbona ntaga yizi. Kama posteri ya cricket nabonye mu kabati k'ibitabo byawe hamanitsemo ibitabo bya love story, ibitabo bishije umutima wanjye ukanyandikira nzi ko ndi kwandikirana na waranyandikira ngo niduhura uzamenye tuguhinduye ibinyoma twese twazaba barapfugira ngo rero ngo ndakunda muri umuntu wawe ngo nuko ari mwiza ibyo ibintu byose ngo biba nyuma y'ubukwe. Umusore ari gusaba avance mbega umuhungu. None se nimba wihutiye ushaka umukobwa w'umuhinde w'umwongereza mukundana karibo bakunda gutanga avance ganjara buhindura ndagira ngo ukurikire filime. Sasa puja warujije kubwira muri umuntu we ngo ninjye raje akunda ninjye dukundana, umukobwa yatangiye kumubwira ati raje yaje mu buzima bwanjye ibintu byose birahinduka. Waheraho umubwira ati kandi atagukunda waba umubabaje. Ntabwo uyu mukobwa wabuze umubyeyi bahita bamubwira kiriya kibazo ko batamukunda mu gihe umuhungu wapfusha pfusha. Ubuyobozi bw'ishuri barashaka iyi nzu isubira kuri principal isubira sezeranije ari June wapfuye ko Tina agomba kuzashyingiranwa, ngomba kuririnda ko umuhungu wanjye Raje azashyingiranwa bishije ko n'ababyeyi burya bari baramaze gusezerana ko Raje azashyingiranwa na Tina. Nakomeje kubesha umukobwa buri abasore bagira impuhwe, iyo abonye umukobwa mukunda kandi ari no kurira yamwiziritseho agira impuhwe agapfa kumuryoshya aryoshya kugira ngo atababaza umuntu w'abandi. Ariko umukobwa nabikubwiye utagukunda umubwiye ko umukunda atabishaka niyo warira gute yanakurukaho ati kiriya kigabo cyarahobagiye abakobwa. Niyo mpamvu umusore nagashaka kubyumva, arabizi ko umukobwa agiye kumubwira ko amukunda, umusore nawe nagashaka kubyumva uko yamaze kumenya ukuri. Hari igihe umuntu ashaka kubwira ngo aragukunda uko uzi kutamukunda ukabihunga bwira none se wabaye uretse gato umuhungu Raji ari kwemeza amatariki y'ubukwe kuko nubundi nawe imbere yarazi ko Raji akunda uriya mukobwa. Mu gihe bya bikobwa bindi ibyino iyo ibibazo byabirenze bijya mu kabari ngo reka nigire no kunywa icupa, uyu mukobwa ibibazo byamurenze ajya gusenga. Nawe ndebere difference. None se yibaze namenye ko umugabo bagiye gushakana afite undi muntu yikundira ku mutima byo bizaba bisobanuye iki? Sasa na amagambo y'umusore aturambwira ngo nikingiranwe n'umukobwa yishime, ariko si byo byishimo bisobanuye iki mu gihe nubundi nzabana nawe mfite undi muntu nkunda. Sezerano papa wawe yari yarahaye papa wa Tina amubwira ngo ndetse nzashyingiranwa na puja nako na Tina ruko nawe washyingiranwe n'undi muntu twese tuzashyingiranirwe rimwe. Ndagira ngo umve amagambo umusore abwiye umukobwa. Hey, ati nimba ushaka ko nshyingiranwa na Tina ubizi ko namukunda, ati ubwo bukwe buzaba ku munsi nawe washyingiranwe n'undi musore tuzakorera ubukwe basirima ngo nshyingiranwe n'umukobwa usigara urisingura aho hanze. Nawe shaka undi musore ndabizi ntabwo uzaba mukunda nawe mushyingiranwe nanjye nshyingiranwe na Tina ubukwe bubera umunsi umwe. N'ahandi usanga abantu bashyingiranwa ariko kuko babyumvikanye bakajya bahora baca inyuma bo bashakanye. Yanze umugore ko bajya mu cyumba isaza kureba uwakunda wa nyawe. Uzashaka umugabo ryari? Basezeranye ko bose bagomba gukorera ubukwe umunsi umwe. Ngiye gushyingiranwa n'umukobwa nakunda kubera urukundo ngukunda. Nawe rero ni wowe utahiwe, shaka undi musore mushyingiranwa. Tazangurisha amakosa ugatuma ndongora umuntu nakunda wowe ugasigara aho widegembya. Nawe rongora umuntu udakunda noneho wumva uko bimera, utazanatinda hanze ukazabona umusore ukamukunda. Nawe shakana n'umuntu udakunda wumva uko bimera, nanjye ngiye gushakana n'umuntu nakunda. Ntushukwe no kuba mba ndi guseka n'iriya mikino mba ndimo muri burage yari hanze wagira ngo ndishe. Byose ni ibya fake ubona ndi gusekera ababyeyi nisetsa nigize umusazi ngo ngende kingiranwe n'umukobwa nakunda. Nawe shingiranwa n'umuhungu udakunda. Rero avuze ati nshobora gushaka umukobwa nakunda, wowe kazaga muri singo ukazabona umuhungu akakunyibageza mugakundana ugashakana nawe mukundanye. Nawe tugomba gushakira rimwe, nawe ushakane n'umuntu udakunda wumva uko bimeze umunsi w'ubukwe. Bino bintu bigiye bibaho ugasanga umuntu washyashyanye wambariye umugeni ariwe muntu ukundana n'umugeni rero bya nyabyo woraho wasamye urebe kanyibaze kuba ugiye gushyingiranwa n'umuntu utamuzi ahubwo wita ngo n'umuntu wawe hafi ari umuzi bemeye kubabarira umunsi umwe. Ati twese twemere dushyingiranwe n'umuntu tudakunda tubikorera umunsi umwe, twese twemere tugende tubane n'ako kababaro kugira tuzahore dukundana ku mitima. No bantu
ko mbasiga nkasanga barira nijoro nabonaga nuko buriya amaso adakunda n'akamaso akunda aba yarabaye impumyi ariko ibintu byinshi waragiye ubibona ubitekereza neza pa ati si byinshi byabaye byihuse icupa iyo bagutunze icupa muri uyu mukino uvuga kwa kuri kuri ku mutima iyo utavuze uko kuri baguha nk'igihano ati kora ibi nshaka ukiwemeye gushyingiranwa nanjye icupa ritunzwe wa mukobwa Puja ukuri turakuzi impamvu yemeye gushyingiranwa n'uyu musore ni kubw'igitambo cy'urukundo yatanze cyo kugira ngo kubera nyine nta kindi yari inshuti zanjye zari zigiye gukora ubukwe doka yari ibagunze umusore wo kugira ngo ahamagare umuntu bagiye gushyingiranwa umeze neza Puja ni wari kubazaho kugira ngo abaze umugore bagiye gushyingiranwa yahamagaye ngo Puja umeze neza erega burya umuntu ukunda ubonye ari mu kibazo umutima ni wihita utekereza gusa yabonye imodoka igiye kugonga abantu babiri atumeze neza Puja ahamagarana Puja dore ko nigeze menya ko ufite bino bikomo ni ibikomo batubwiye umuryango wo kwa Baraji ngiyo ukunze umukobwa umuhabiri yabikomo ngo iyo ababyeyi Baraji bakubonye ubyambaye bamenya ko ari we hakunda sasa ati na dore ngarabona ibikomo bya Puja ati Puja ntago nari nzi ko ufite ibikomo bimeze gutya ये कंगन तेरे पास है ibyo bikomo nawe bifite amazi igihe mbishaka ahantu hose dore mama wa Raji ngaravayo राज भी हमेशा अपनी मनमानी करता रहता है ati Raji akunda kubika ibintu bya kera ati amaso ya Raji ahora kuri bino bikomo ahora bicunze मुझे कहता था जब मुझे कोई लड़की मिले Raji yambwiye ko nabona umukobwa azakunda आपसे तुड़वाकर azabanza akagenda bino bikomo bakabikwira bakareba nimba byakwirwa neza ku kaboko k'umukobwa bakabiringaniza bikamukwira हमने लाकर खड़ा कर दूंगा फिर तुम खुद जान जाओगी ndetse Raji yambwiye ko umukobwa nzabona na bino bikomo yarabimuhaye nzamenya ko ari we mugeni Raji akunda ari we azashaka राज ने तो अपना काम कर लिया चल तू जल्दी से पहन ले Raji none yarinze ijambo rye nimba yaragwaye bino bikomo byambare buriya niweho yabihaye nyine ubwo niweho mugeni wacu mama wa Raji arivugiye ati Raji rero ambwiye ngo umukobwa nzabona na bino bikomo nzamenye ko ari we mukobwa Raji azashaka dore uyu ngarabyambara agiye kubyambara byanga kumukwira ni ukuvuga Raji ngo rero avuze ngo umuntu ukobwa azabona azajyana bino bikomo agende babiringanize nyine ibikomo ukuntu babiringaniza bikajya mu kaboko bivuze ngo Raji rero ajyanye bino bikomo barabiringaniza bikwira avuga ati umukobwa Raji azakunda azajyana biriya bikomo barebe nimba bikwirwa mu kaboko k'umukobwa babiringanize Raji yaragiye arabipimisha biriya bikomo bikwirwa mu kaboko ka Puja uyu ntago bimukwira yahise abibona ko biriya bikomo bikwira